Meze neza se? Meze neza. Ko mbona utishimye. Oya, nta kibazo. Meze neza? Meze neza. Akaburiya nkunda ukuntu n'ukuri ukuntu uba wimereye narakubonye numva ndagukunze. None se wambonye hehe? Urabona igihe mutunyuraho hariya hepfo muri kumwe n'aba bakobwa ndakeka utarambonye ariko njye narakubonye. None se ubwo wambonye gute kandi njye ntakubonye? Impamvu wenda ari njye wakubonye mbere ko ari njye wagukunze. Ngo warankunze? None se akunda umuntu atazi? Ntago buriya umuntu akunda umuntu azi gusa, hari ukuntu ubona umuntu amarangamutima yawe akazamuka, akaba ngombwa nyine kubimubwira. Ubundi se ubu mbonye gute? Ntago kumbaza uko nakubonye se ubwo mbwiye ko watunyuzeho gutyo turi kumwe n'aba bashuti banjye, nawe wari uri kumwe n'inshuti zawe, niho nakubonye. Ntago nzi. None se basi urabona byakunda ko wambera umukunzi? Gusa urumva nakunda umuntu kandi ntamuzi? Buriya rega ntabwo ari ngombwa ngo ubunze, kuko kumenya igihe kirahari cyo kumenya, tukayadura tukaganira ukampa umwanya. Ariko ese uretse kumbwira ko nkunda ubundi wowe uranzi? Kumbona mu nzira gusa bivuga ko uhita ukunda umuntu utanamuzi? Narakubonye amarangamutima yanjye arazamuka, ndagenda mbitekerezaho, biba ngombwa rero ko nshaka ukuntu nakuvugisha. Biragoye pe, biragoye kubera ko njyewe ntabwo nyapfa n'ubundi kuvugana n'abantu bose duhuye, n'ubu sinzi impamvu mpagaze kandi ntanakuzi. Ubwo se ungiriye nabi? Urabona se nk'umuntu wakugirira nabi koko? Wangirira nabi kubera ko ntakuzi, kandi kwizera abantu bose ntabwo biba ari byiza. Ni ukuri nyizera basi wumve ko ngukunda, ni ukuri ndagukunda. Ntabwo numva ukuntu umuntu yakunda umuntu atazi. Umuntu ngo yarambonye, njyewe nta nubwo nakubonye. Ubwo se niba warambonye sinkubone, ubwo ntabwo uri umujura, niba ari wihishe mu bantu bashaka gutegera. Twaganiriye ntinakubaza n'akazina kawe. Bakwita nde? Yewe nitwa Zanine. Nitwa Zanine. Nanjye nitwa Kamanzi. Kamanzi? Yego. Kamanzi se wo kwana? Hari haruguru kwa Kalisa. Ahantu dutuye nta muntu nzi witwa Kalisa. Dutuye hano haruguru, ntabwo ari kure. Buri uko tuzagenda tumenyana, igihe kizagera nkwereke no mu rugo n'ababyeyi banjye, ariko nukuri mbabarira nk'umwanya pe. None se ko iwacu batubwiye ko tugomba kwitonda kuko bafite imiryango baziranye kandi bagenderana. Ubwo uri kumva njyewe ntabongeye kuvanga gahunda z'imiryango? Iwanyu birumvikana, ariko nabo ndakeka wenda bitewe n'imyitwarire yanjye, ndakeka ntari umusore mubi, nta mico mibi niyiziho, ndakeka nabo nta kibazo bazabigiraho, ariko wowe ku giti cyawe mbabarira nk'umwanya. Ubwo nisanze naragukunze kandi uwo Kalisa ntanamuzi n'ahangaha, ubwo urumva iwacu baba baramenyaniye he? Kandi ko iwacu batabaho umugeni batabazi. Bazamenyana, igihe kizagera bamenyane tubahuze, ariko hagati yacu njye nawe twabanje kubaka urukundo, sibyo? Ibyo bintu biragoye pe. Nanjye ntabwo naguhatiriza ngo uhite umpe igisubizo nonaha, ariko nyine ndakwinginze mbabarira umwanya, ugende ubitekerezeho, ariko nizere ko uzampa igisubizo cyiza. Ntabwo byoroshye pe, ntabwo byoroshye. Umuntu ntazi, ntabwo iwacu babazi, abantu bitwa kwa Kalisa ntabwo tubazi pe. Ariko ni ukuri shyira umutima hamwe, nta kintu kibi nshaka kugukorera, ni ukuri ni urukundo ruri kubintera. Urukundo rw'abantu bataziranye koko? Ese abantu bakundana baziranye? Ntabwo abantu bakundana baziranye gusa. Yewe niko mbizi, iyo mutaziranye imiryango yanyu ibiziranye, kandi uwo muryango wanyu ntabwo muzi nape. Humura uzabamenya, kandi nubamenya uzasanga ari abantu beza. Naba ngiye gutenguha ababyeyi banjye, kandi mu byo bantoje harimo kububaha pe. Nanjye nakubwiye ntawe nguhatiriza ngo uhite ubyemera aka kanya, ariko mfasha ujye umpa umwanya tuganire, uzagenda unyizera uko tuzajya tugenda tuganira. Nta kibazo, ubwo wafashe umwanya ukabitekerezaho, ubwo nanjye urampa igihe. Nkuko wambonye ntakubonye, ubwo nitwongera guhura
hari igihe nzaba narabitekerejeho nyine nkaguha igisubizo. ariko nyine uranyizeza ko uzampa igisubizo cyiza kinyuze umutima wanjye. Ibyo nzabimenya namaze kubitekereza. Nta kibazo, gusa nyine utuze, nta kintu kibi nshaka gukorera. Reka ngende dore wankereje. Ni ukuri wakoze kubw'umwanya wawe. Bigira ibihe byiza. Yego urakoze. Sogo se narababwiye mumfashe mbaye ku makuru mwamenye ibyabaye. Ntuzi b'abahungu b'inshuti za Higiro harimo umuhungu wankunze mwiza, umusore w'imisaya miremire ufite imbavu ndende ariko mana mwiza, umva yarankunze. Twarahuye mu nzira akambwira ukuntu ndi mwiza, nanjye kuko nabyumva nkumva ndi mwiza, akambwira ukuntu ufite imisatsi yumbuje nk'umusereko. Mana yanjye siwe ko mbona mutabyishimiye. Ako wasaze noneho yego shamana, mbega umuhungu mwiza, ndi kumutekereza nkumva yesu we. ako noneho si byo nsigaye mbonera muri uru rusisiro ntaye ntarera. siwe ko mutabyishimiye. Mbese wowe wagiraga inama abantu nawe wakunze? Njyewe ariko barankunze ntabwo nakunze. Bise ko ari uko yakunze umuhungu kandi nta mukobwa ukunda umuhungu ariko njye yarankunze. Mana uyu musore ni mwiza yesu we. Hogo sha wabyishimiye imbere nsakuriza. suko kuki mutabyishimiye kandi muri inshuti zanjye urimo uraruka urimo kujarwa ahangaha nta soni ufite. Yamwihorera. Umva ratangubwira genda cyafite gahunda yo kujya kwihorera. Ureke inshinzi iri kuzimbwira amagambo atampaye agaciro. Umugambi ugezeho. sha umuhungu yitwa Kamanzi nawe bagiye kubabwira. Ukeneye izina rye. sha mwabyumvira Nka bihangano tubabarire rwose. Sibyo? Njye ntago tubikira. ese ko ndi mwiza kuma mwabyumvishe mukabikunda namwe. Ntuzurabona uturuda. Erega njyewe ndi mwiza none siko bankunze mwebwe bakabakunze. Ngeri ibyo nivugira. Ndirarada. Natumva nkubwira. Ndi gutegura gahunda yo guhura na ka gakuru ka Cyurinyana. Yitwa Giramata. Ubundi nkagashishura nkagatuma kuri uriya murumuna we. Nibura nkareba yuko yakambwirira kakava kuri Higiro. Shaka gose Kamanzi yambwiye ko azaza no mu rugo. Sugo mwabikunze namwe ntago mu nkunda da. Ibiganiro urimo ntago ari byo turimo pe. Oya ariko nimba wakunze nimba bagukunze. Kamanzi nyine yarambwiye ko azaza no mu rugo ngo nanjye ngi wabo. Mana wesha amaze nyibwirire rada. Umfarata uzamerekeze tuhure na karakaro gakuru ka Cyurinyana tugashishura. Ryari ho. Sugo muracyakomeje gahunda yo kugambana. Ejo ni mugoroba. Hari ahantu gakunda kunyura kavuye kwahira. Urumva? Tuzakahategera. Ubundi tugashishure tugatume no kuri murumuna we. Numva. Shani mureke mbabwira. Si byose. Ikibazo nuko atari nzira nka murumuna we ngo tuzagende amva azagende yahindutse umutwe. Shani mukaba bagome ariko bite byawe. Ntagiye mureka kuba bagome. None se mwanze umwana w'abandi none mujye no kwanga mukuru we ntacyo abatwaye. Jya mu cyiciro cy'abafite abakunzi. Oya ariko none se kuba bankunze ariko Kamanzi ni mwiza. Naho komeza ushikore. Kamanzi ni mwiza. Sugo mama. Umva twigendera. Ntabwo burya mu gahunda ni. Ntunadukurikire. Mama. Karame tuwe. Ute mwana umeze neza? Kumbe utameze neza byagenze bite Cyurinyana? Ako mama kubera icyo abahungu ari abana babi. Byagenze bite se mwana wanjye? Mama mbona abahungu nyine wagira ngo nta mutima bagira. Bwira nta kibazo mwana wanjye nateza amatwi. Se byakugendekeye bite? Nta n'ukuntu nyine umungu yakwifata akabwiza umuntu ukuri, wenda nimba atanamukunda akabimubwira, nimba yanamurambagizaga amubeshya nabyo akabimenya, akaho kugira mubabarize umutima. Mbese byakugendengeye bite mwana wanjye nsobanurira? Mama kugera aho umuntu ushobora kuba wamwimariramo wumva nyine ari we mungu w'inzozi zawe w'ubuzima bwawe, ejo n'ejo ukajya kumva ngo ari kurambagiza undi mukobwa.
ndakumva mwana wanjye ibyo bintu birababaje ariko se bakugize bate byenze bite yafasha kugira ngo sinyigukunda byakugendekeye bite bakubwiye amagambo se mwana wanjye ko amagambo nayo agiye atandukanya abantu byagenze bite mwana mbwira Cyurinya ndahari ngo nkutega amatwi rega mwana wanjye mama ngiye mbona ntazi pe mbwira mwana wanjye wikwigunga ugira agahinda ndahari ndi mama wawe mbwira ikibazo gihari byakugendekeye bite nyine mama ngiye nsobanurira basi wowe papa kurambagiza byagenze gute ese kujya nta kibazo nyine papa kujya kurambagize byasabye abahungu bangaye babanje kuza kukurambagiza mwana wanjye ntabwo umuntu umwe yakurambagiza ngo ahita kujyana ashobora kuza umwe babiri batatu bane ariko wawe buriya uzaba uwawe aba hari ibyanga byakunda niwe muba muzabana ariko niba hari umuhungu wakubabaje cyangwa yakubwiye nabi ntabwo ubuzima bwarangiye mwana wanjye mwese ubundi byakugendekeye bite nsobanurira neza ubu ntabwo ndi kumva ikibazo gihari byagenze bite mwana wawe ikibazo cyagenze gite nsobanurira umuhungu ashobora kukurambagiza ntahita agutwara wowe ntabwo ahita agutwara mwana wanjye nawe uracyari umwana koko nese niki cyatuma umuhungu wakubenga utwongera kukubenga ntago yakubenga nta mico mibi yakubonyeho ntiyakubenga utamwitwayeho nabi ahubwo ashobora gutinda wenda kikureba kireba imico yawe areba uko witwara ngo abanza gushime ariko ntabe yakubenze mwana wanjye wumva utuje ntago yakubenze nese mama kankubaze basi ugerageza kwifata neza utagira iyo mico mibi wifata nk'abakobwa b'umutima n'iki kintu nyine umuhungu yagenderaho kindi akakubenguka umuhungu agomba kukubenguka ufite imico myiza ntago yakubenga ahubwo wenda ashobora gutindaho akaba yiza hirya no hino cyangwa se none mwana wanjye akaba atari uzaba umugabo wawe erega umuntu agira umugabo uzaba we ntabwo uje wese aba ari ugiye guhita gushaka mwana wanjye wikwitesha umutwe ngo uhangayike mwana wanjye humura ntabwo umuhungu wakubengutse yakureka niba hari umuntu wakubengutse cyangwa hari umuntu wakubwiye ko agukunda ntabwo yakwanga nta mico mibi ugira mwana wanjye ndabizi wasanga wenda agitegereje ngo arebe ko imico yawe igikomeza kuba myiza cyangwa akaba agitindaho cyangwa se nanone abaye atari uwawe Imana yazakuzanira uwundi mwana wihangayika mwana oya mama njye ntabwo ndi kubyumva pe si umwana wanjye noneho ndabigenza ntimana yanjye Cyurinyana tuza Higiro ntabwo umukunda Higiro ntabwo umuzi Higiro nta n'uwo uzigera umenya oya ntabwo namukunda Higiro ntabwo ari umwana mwiza Higiro ni umuhungu mubi Higiro ni umuhungu utumva oya Cyurinya ntabwo wamukunda pe ubundi se gute nzida umukobwa mwiza nzashakwa ibwami ntabwo wapfa gukunda n'umuhungu ubonetse Higiro ntabwo ari uwanjye oya ntabwo umukunda akunda agira amata oya umukobwa rwose Cyurinya karame mwiriwe makuru meze neza kuri hano wenyine nari ntashye ndabona bwije amasaha yakuze yego mwajyaga ese twari tuvuye mu rwuri n'umushiki wanjye twari tuzanye we ndamuherekeje natashye okay kaba ndimuhaye umwanya turasubira nta kibazo reka nkugarukirize nawe hano ubwo tuzasubira ubutaha sawa nta kibazo sawa rwose nese Cyurinya imeze gute
meze neza. Ko mbona ufite isoni sindukire ndebe. Umeze neza? Yego. Nishimiye kongera kubonana nawe. Nanjye nishimiye kongera guhura nawe. Mu rugo bakubwiye ko naje kureba nkakubura. Ko mbona utabyishimiye. Njye se wari uje kureba? Ni wowe. Waje kundeba mu rugo? Kirinya urabizi nta wundi muntu nifuza mu buzima bwanjye utari wowe. Niyo mpamvu nemeye aza kukureba. Nyuma ya wa munsi natashye numva nta mahoro mfite mu mutima wanjye. Bintera kuza gukorera mu rugo kugira ngo basi byibuza ndiye ko nakubonaho mwaza nkumva muri ngiwe ngize amahoro. Nta kibazo igiro. Wangejeje mu rugo se ko mbona amasaha yakuze. Nari mfite ubwoba bwo kwinyuza nzira. Wari ufite ubwoba bwo kwinyuza nzira? Yego. Ariko ni ukuri hagati aho ndumva nezerewe mu mutima wanjye ntabwo wabyumva. Nongeye ndishimye kuba nongeye kubona Cyurinya na wundi wishimye arimo araseka biranejeje cyane. Nta kibazo twataha. Dutahe? Yego. Saba ngo munakire. umva kano gakobwa gatinze kuza turakereka turagakoma. Ufite gahunda yo kurwana? Uza nkaho uri hano hakora icyo ubonye. Usanzwe utari mu mupango wacu undi wakugenda. Nahise ntabwo nyiri inshuti yanyu. Ariko nkaho ubundi udukurikira ujyayo. Mu gihe tudahuza jya uguma mu rugo. Mugiye kurwana none? Bari wabona iki? Kandi nawe tuzakugerekaho. Gusa nzaba ndi kuzibiki. Komeza wivange mu byo utazi. Bizarangira nawe utakiri inshuti yacu. Nawe yase ko wabonye abagukunda ubundi turi ku rugero rwawe. Yashata binyibutsa. Ceceka. Tazagutuma. Sorry watangiye kurerembura amaso rega. Nise nawe mureka tangiye kungirira ishyari kandi. Ahubwo ko kari gutinda ko numva agiye imbaraga zambaye nyinshi. Nese ubundi mugiye gukubitana. Ibyo birakureba. Ntabwo mwamubwira. Ubundi nkawe uba waje hano gukora iki? Nise ntituri inshuti. Hagarara aho ngaho. We ndavuze ngo hagarara aho. Utazamenyera se. Nta n'isoni karavuga. Urabona ukuntu bwipendeje hano. Hanyuma wowe kushinze bite byawe? Umva reka nkubwire. Umva nasoni ufite nawe siba aho ngaho ndakwiyamye. Oya bwihorere bumbwire nkwereke. Ndakubwiye ngo ubwire kara karumuna kawe ngo ni Cyurinyana. Ndakiyamye ku muhungu wacu. Urumva? Nundi munsi. Kandi ndakubwiye ngo kabwire. Urumva? We atashiye kuri murumuna wanjye. Wintunge intoki. Atashiyo. Kandi ngo witwa ngo gira amata. Ngo nikagira amata. Sumva amata yaguturukaho yaba ari bwoko ki? Dererere. Umva nkubwire. Ugenda ubwire murumuna wawe Cyurinyana ngo nutitondera uriya muhungu ngo ugende gake. Iriya nzobe yaka nk'izuba ry'igishuka ziba aho ngaho. Ubundi bite byawe? Umva cicika nkubwire. Umwana w'umukobwa wagize gute kwitambuka. Hazagira umuntu umukoraho. Umva reka nkubwire. Ukabwire ngo iriya nzobe ngo iraka ngo ni hariya ngo niki ngo yigize ngo iriya nzobe yaka nk'igishuka izahinduka nk'igicuku kinishye. Tuzakagira nka mahuma urumva? Hahandi asatinya kwabwa. Hazagira umuntu umukoraho maze azambona. Wowe uri igiki wakora iki? Wowe iki? Nta soni. Wowe uragaki? Abakobwa ko basigaye bagira amahane wabaretse. Rekana nabo hazagira uwibeshya nkorere kuri murumuna wawe. Nawe adafite umutamiro basigaye bavuga. Ubwo nawe uri kuvuga ngo twakora iki? Soni ufite. Soni gafite dore akana ko karashinze. Ko kameze. Zunguza ubwo buno ugenda. Kandi umubwire. Nutamubwira nawe tuzagukanda. Soni murarangije. Tumuka se nyine zunguza ubwo nuva hangaha. Mugira imico mibi kuburyo n'abantu bose ububwire ngo uraryenje. Soni abantu bose batambutse mukababwira nabi. Sakumena n'undi Yesu we. Umva reka ngwire. Nawe Ogoza mukuru wanjye. Ndakumva cyane. Siko nari nakubuze aya masaha wari gukora iki? Nandi kumwe n'abacuti banyu ntabwo bibona se. Je bigenda gushakiye cyose waje tukajya guteka. Kucyo nererana njyenyine. Reke dutahe dore bwije. Reka tugende. Aho reka tugende.